umuryango mugari cyangwa se societe tubamo ni uburyo bw'imibanire hagati y'abantu bushingiye ku bufatanye no guhanahana ibyo abantu bakeneye hagati yabo hashingiwe ku nyungu za buri umwe muri bo. Abantu kuva baza mu isi bahimbye uburyo bw'imibereho bushingiye ku mibanire hagati yabo, ariko ikaba imibanire igamije inyungu za buri umwe muri bo. Inyungu za buri umwe muri twe ziboneka ari uko habayeho kugurana ibintu cyangwa se ubufasha runaka. Kenshi ubona inyungu kuko nawe hari icyo watanze. Nkajya kukuvomera amazi kugira ngo ejo nihagira abamuhotera uzantabare. Uku ni ukugurana cyangwa se kugura mu buryo buziguye. Uyu munsi umuntu uvuze inshinga kugura aba avuze amafaranga. Uvuze amafaranga aba avuze hafi ibintu byose muri iyi si. Ubusanzwe niba kugura ari ukuguha ibijumba wowe ukampa ibitoki kuko ari byo nkeneye, ntabwo njyewe uhawe ibitoki nakabaswe n'ibyo bitoki ngo mbirutishe ibindi bintu byose bibaho, kuko mu buzima nkeneye byinshi, ntabwo ari ibitoki gusa. Mu mitekerereze y'abantu nk'ibinyabuzima biza ubwenge ibi niko byakagenze, ariko siko bimeze, kuko amafaranga nk'ikiguzi kibiriho byinshi asa n'ikiyobyabwenge buri wese utuye ku isi afata kandi akeneye, bitewe n'uko yari yatuma buri wese abona byinshi akeneye muri ubu buzima. Buri somo ryose ry'ubukungu ribaho mu ishuri batangira basobanura amafaranga icyo ari cyo ndetse n'icyo amaze mu bukungu. Nitwa Ismael Mwanafunzi, mvuze ngo mu kiganiro wari uzi ko uyu munsi tuganire ku mafaranga n'imikoreshereze yayo, byakumvikana nk'ibitari ngombwa kuko abantu bose batunze amafaranga bazi uko akoreshwa n'icyo akoreshwa, ari nayo mpamvu aka kanya urimo kutwumvira kuri radiyo yawe wiguriye amafaranga yawe. Gusa hari abandi bantu umubare runaka batazi ko kugira ngo habeho amafaranga hagomba kubanza kubaho umwenda. Batazi ko abantu baretse kuguza amafaranga mu mabanki amafaranga yashira mu bihugu. Batazi ko 7% by'amafaranga yose akoreshwa mu bucuruzi ari yafatika cyangwa se y'inote n'ibicera abantu bahererekanya. Ayandi asigaye yo ntabaho, nta nubwo akoze, ahubwo ni imibare abantu bandika muri mudasobwa bakajya bayohererezanya ngo baguhaye 10,000 ariko nta biri mu mufuko wawe, ahubwo byanditse ahantu. Ni amafaranga adahari mu noti n'ibiceri, ariko buri segonda mwisa abantu birirwa bohererezanya iyo mibare mu mpapuro na za mudasobwa ndetse no ku makarita akoranye ikoranabuhanga abantu bakoze ahantu cyangwa se bakayinjiza mu cyuma. Ubwo ngo baguze ibintu cyangwa se barishyuye, ariko nta wakoze ku note n'imwe cyangwa ku giceri na kimwe. Ubu ni ubundi bwoko bw'amafaranga benshi uyu munsi dukoresha. Reka tuganire ku mikorere n'imikoreshereze y'amafaranga mu bukungu bw'isi. Ni iki gituma umuntu agira icyizere ko niba muha urupapuro rwanditseho imibare runaka ubwo baza kuba bamuhaye ubutunzi, kandi akizera ko narujyana ahandi hantu kugura ibintu bari burwemere? Kuki bavuga ko ubukungu bw'isi cyangwa bw'igihugu muri uyu mwaka bwagabanutse kandi icyo gihugu nta muntu waje kukiba? Niba ari na peteroli gicukura baracyayicukura, amafaranga yari ari mu gihugu aracyahari, ndetse n'abantu bakoraga ibikorwa byinjiza amafaranga baracyahari kandi baracyakora. Ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi wifuza kuduha muri iki kiganiro, wakwandika kuri page ya Facebook Radio Rwanda. Ikaze. Uyu munsi amafaranga ari mu mutima w'ubukungu n'ishoramari ryacu. Niyo rutirigongo rwo kugura ibicuruzwa na za service zose zo mu isi. Ibicuruzwa ni ibintu bifatika, bigurwa bikagurishwa kandi bifite igiciro kizwi. Imodoka, inzu, ibijumba. Service yo ni igihe umuntu amara arimo gukorera undi kintu. Ni ukuvuga ni ikintu kidafatika ukorera umuntu akaguha amafaranga. Ni igihe umuntu aguhereza amafaranga wowe nta kintu wamuhereje. Ni nk'ubuvuzi, gukora imodoka, kunganira abantu mu mategeko, kuririmbira abantu cyangwa se ukabakinira umupira bakaguha amafaranga. Aba bose icyo bagurisha ni igihe cyabo, ntabwo ari ibicuruzwa bifatika. Byaba ibicuruzwa cyangwa se service byose bigurwa cyangwa se bikagurishwa amafaranga. Kuvuga amafaranga byonyine mu bitekerezo by'uwumvira ijambo uwo ari we wese ahita abona inoti n'ibiceri abantu bafite mu mifuko yabo. Nibyo, niyo mafaranga. Abakora mu rwego rw'ubukungu n'ishoramari aya bayita monnaie centrale corporelle. Aya nayo ngayo ufite mu mufuko kano kanya ushobora gukoraho, ushobora kugura icyo ushaka aka kanya. Banayita monnaie manuelle, liquide, cash cyangwa se espèce. Aya akorwa na banki nkuru y'igihugu. Usibyeyo nta wundi muntu n'umwe wemerewe gukora inoti cyangwa se ibiceri. Banki nkuru y'igihugu ni urwego rwashinzwe na leta cyangwa na za leta z'ibihugu bihuriye ku ifaranga rimwe, zone monétaire. Banki nkuru y'igihugu ifite inshingano zo gukora ku buryo ubukungu bw'igihugu bugenda neza. Intego ya banki nkuru y'igihugu ntabwo ari ugukorera inyungu, ahubwo ni ugushyira mu bikorwa politike y'ifaranga ry'igihugu.
usibye ayo mafaranga ufite mu mufuko wawe kano kanya, hari ubundi bwoko bw'amafaranga dutunze ariko abantu batavugaho kenshi. Ni amafaranga ari kuri konti zanyu muri banki, yitwa monnaie scripturale. Kuvuga konti muri banki, uhise utekereza ahantu muri banki hari agasanduku karimo amafaranga yawe, hakaba n'akandi karimo ayanjye. Aya mafaranga yo kuri konti nta hantu ari mu buryo bufatika, nta muntu uyakoraho kuko abaho mu nyandiko ziri muri mudasobwa z'abacunga umutungo wa banki z'ubucuruzi mubitsamo. Ni imibare gusa. Aya banayita monnaie secondaire. Amabanki yigenga y'ubucuruzi cyangwa se banque de second rang cyangwa nanone banque secondaire ni ibigo by'ubucuruzi by'abantu ku giti cyabo cyangwa se by'amasosiyete y'ubucuruzi. Byo ni ibigo byigenga bifite intego yo gushaka inyungu. Akazi kabo kibanze ni uguha abantu amafaranga mu buryo bw'ubucuruzi. Ni abahuza hagati ya banki nkuru y'igihugu n'abaturage, ariko bakaba bahuza bakora ubucuruzi bw'amafaranga. Aba nibo bahimbye ubwoko bwa kabiri bw'amafaranga atabaho mu buryo bufatika, ahubwo abaho mu nyandiko gusa, ariyo yayandi iyo ugiye kubaza amafaranga ufite kuri konti bakwandikira ku rupapuro, monnaie scripturale cyangwa se monnaie secondaire. Aba nibo bashyira mu bikorwa uburyo abantu bishyurana amafaranga yo mu nyandiko nka chèque, carte bancaire na virement, cyangwa se kumwe abantu boherezanya amafaranga kuri za konti z'amabanki. Kugira ngo twumve neza ubwoko bwose bw'amafaranga, biradusaba kubanza kumva impamvu amafaranga yahimbwe n'uburyo yahimbwe. Amafaranga amaze ibihumbi by'imyaka atangiye gukoreshwa mu isi. Hari abantu batari bake batekereza ko amafaranga aje gusimbura ubucuruzi bwabagaho bwo kugurana ibintu cyangwa se ibicuruzwa, troc. Nk'urugero, Rukundo akaba yaha Karori ishuri imwe, Karori akamuha ibiro 10 by'ibirayi. Ubu buryo bw'ubucuruzi ntabwo ari bwo bwasimbuwe n'amafaranga nk'uko benshi babitubwiye. Icyatumye hahimbwa amafaranga ni umwenda, ideni. Umwenda wabayeho mbere y'uko habaho amafaranga. Tekereza gato ku mibereho y'abaturage babiri ba kera cyane. Rukundo yashoboraga guhinga amashu akayasarura mu kwezi kwa mbere, hanyuma Karori agahinga ibirayi azasarura mu kwezi kwa karindwi. Mu kwa mbere amashu yeze, Rukundo yashoboraga gutiza Karori cyangwa se kumuguriza amashu 5. Ubwo Karori akaba arimo Rukundo ibirayi bihwanye n'amashu 5. Mu kwezi kwa karindwi ibirayi byeze, nibwo Karori yagombaga guha Rukundo ibiro 50 by'ibirayi byo kwishyura ya mashu 5. Icyizere n'amasezerano nicyo ubucuruzi bwari bwubakiyeho. Babaga bahuje imyumvire y'uko umwenda uba ugomba kwishyurwa. Iyo Karori yasabaga Rukundo amashu, yasigaraga yumva adatuje kugeza igihe nyuma y'iminsi, amezi cyangwa se imyaka azishyurira ya mashu. Gusa bitewe n'ingano y'ibintu bagurizanyije cyangwa se batizanyije, hari urwego byageragaho ijambo ryonyine ntiribe rigihagije ngo ugirirwe icyizere cyo guhabwa ibyo ushaka. Iki gihe byasabaga kwandika inyandiko yemeza ko uzishyura. Aha nibwo hahimbwa inyandiko. Aha abantu bahise baniga gusoma no kubara. Kugira ngo bagere kuri ibi, bagombye guhimba ishuri. Hanyuma abantu bagombaga gushyiraho uburyo bwo gupima ingano y'ibyo bagurana, bahimba iminzani n'ibindi bipimo. Aha bari basigaranye ikibazo cy'uburyo bazajya bakemura impaka zizavuka mu gihe baguranye umwe akanga kwishyura. Bahise bashinga inkiko. Hari abanyamateka bagiye bavumbura amabuye cyangwa se ibitambaro n'amabumba byanditseho imibare y'ibintu abantu runaka bigeze kugurizanya. Ibintu byose byabaga byanditseho imyenda cyangwa se ingano y'ibintu runaka yahaye runaka. Zabaga ari inyandiko zacungwaga n'insengero zabaga ziri hafi y'ahacururizwa ibintu. Aya mabuye, urufunzo, ibitambaro cyangwa se amabumba babyandikagaho ikirundo cy'ibirayi Karori yahaye Rukundo mu kwa mbere. Bakanandikaho kandi ko Karori azaha Rukundo ikirundo cy'ibirayi mu kwezi kwa karindwi. Ubucuruzi bwari bushingiye ku mwenda. Hashize imyaka 700, abategetsi babonye atari byiza ko abantu baguma mu myenda, bashyiraho uburyo bwo kumvikanisha abantu. Bashyiraho uduce tw'amabuye y'agaciro ngo abari tw'abantu bazajya bishyura, aho kugira ngo umuntu arindire kuzishyura ibyo azeza mu kwezi kwa karindwi. Ubusanzwe abaturage nta kintu bashoboraga gukoresha utu duce twa zahabu cyangwa se andi mabuye y'agaciro, ariko abategetsi bababwiye ko umuntu uzajya azana uduce twa zahabu cyangwa se twirindi buye ry'agaciro umubare runaka azajya ahabwa ibintu runaka akeneye bitewe n'ibiciro byari byarashyizweho. Babasabye kugira icyizere. Ni ukuvuga ko amafaranga agaciro kayo n'amasezerano n'icyizere cy'uko ibintu ari uko nguko bigenda nyine. Bivuze ko amasezerano avuyeho ubwo amafaranga runaka abataye agaciro. Ijambo rimwe
mu minota 2 ryatuma amamiliyoni ufite kuri konti ahinduka ubusa. Abategetsi muri icyo gihe nibo bakoraga amafaranga bakayahemba abasirikare babo, abo basirikare bakajya mu ntambara kurwana ngo bigarurire utundi duce. Abasirikare ku rugamba kugira ngo babone ibyo kurya n'ibindi bicuruzwa bahaga abaturage ayo mafaranga bakababwira ko ari cyo kiguzi. Ushatse kubyanga bamubwiraga ko nawe nayajyana ahantu afite icyo ashaka bari buyakire kuko itegeko niko rivuga. Ni nk'uko igihugu cyaba gituwe n'abantu 5 gusa, noneho kugira ngo bajye bahahirana banakorerana ibindi bikorwa bagafata impapuro 2 zo mu ikayi bakavuga ko usibye izo mpapuro 2 zikozwe nta wundi wemerewe gukora mwene urwo rupapuro. Ubwo uzajya rubona azajya bafite ubutunzi kandi kurubona bisaba kubikorera. Abantu bose baba bazi neza ko uzajya akora ikintu runaka azajya ahabwa rwa rupapuro nawe akarushyira uwo afite icyo akeneyeho. Urwo rupapuro rwaba ari ifaranga. Amafaranga cyaduka abaturage ntabwo bashoboraga kuyanga igihe bayahawe ngo bagire icyo batanga kuko abategetsi basubiranaga ayo mafaranga mu gihe cyo gutanga imisoro. Kuko benshi babaga barahawe ayo mafaranga mu bucuruzi ku buryo buri wese azashobora gutanga imisoro. Ayo mafaranga ntabwo yatinze guhinduka amafaranga yemewe n'amategeko. Kuko abantu bose bari bamaze kumenya ko ari bwo buryo bwo kwishyura no kubona ibintu, byahise byoroha ko amafaranga akwirakwira mu muryango hose. Ubutegetsi bwashoboraga kugura ibicuruzwa bushaka bukoresheje amafaranga bwikoreraga. Muri iki gihe ifaranga rikoze muri zahabu niryo ryakoreshwaga ku rwego mpuzamahanga. Ikibazo cyari gihari yari ugutwara aya mabuye y'agaciro yakoreshwaga nk'ifaranga ukayambukana inyanja ukayajyana mu bindi bihugu. Washoboraga kuyibwa. Mu ntangiriro z'ikinyejana cya 17 abacuruzi b'Abongereza n'Abanyasuwede batangiye kujya bafata za zahabu bacuruje bakajya kuzibitsa ku bacuruzi bakomeye ba zahabu bitwaga orfèvre. Kugira ngo aba orfèvre bamenye abo babikiye, bahaguwe babikiye wese urupapuro rwiswe certificat de dépôt nominatif rugaragaza ko uwo muntu yabikije zahabu. Iyo wazaga ukerekana urwo rupapuro ruriho ingano ya zahabu ubikije, igihe cyose bahitaga bayiguha ukabasigiraho zahabu nke kuko bakubikiye. Butike z'aba orfèvre cyangwa se ababitsi ba zahabu zabaga zirimo imitamenwa irinzwe cyane. Ngiyi banki ya mbere yabayeho. Buri certificat de dépôt yabaga yanditseho uburemere za zahabu wabikije zifite. Hashize igihe abacuruzi babikije za zahabu batangiye kujya bagura za zahabu cyangwa se ibindi bicuruzwa, ntibajye kubikuza zahabu babikije ngo bishyure kuko byari bivunanye, ahubwo bakajya bahererekanya za mpapuro cyangwa se certificat de dépôt bitewe n'agaciro k'ibyo bagura. Iyi niyo ntambwe ya mbere yo kuvuka kw'amafaranga y'impapuro. Aba orfèvre cyangwa se ababitsi ba zahabu baje kubona ko abacuruzi batangiye kujya barekera za zahabu zabo mu bubiko, maze nabo bagira igitekerezo cyo gutangira kujya batiza cyangwa se baguriza zahabu z'abandi bacuruzi. Washoboraga kujya ku mubitsi wa zahabu kugira ngo ukore ubucuruzi bwawe butere imbere, ukamuguza zahabu agakora muzo yabikijwe akaguhamo. Usibye gutiza cyangwa se kuguriza zahabu z'abandi, aba orfèvre bahise banatangira gukora certificat de dépôt nyinshi bakandikaho wenda ngo ikiro kimwe cya zahabu kandi nta muntu wabikije, bakaguha urwo rupapuro bigasa naho bakubikiye zahabu kandi ntayo. Ibi byitwaga inguzanyo kuko abantu bari basigaye bahererekanya izo mpapuro mu guhaha ibintu. Ugaha umuntu certificat yawe iriho zahabu 100 akaguha inzu ye kuko yabaga azi ko azajyana iyo certificat ku mu orfèvre akamuha ya zahabu. Ni nko kumubwira ngo mfite zahabu hariya uzajye kuyibikuza. Ibi uyu munsi tubyita sheke. Iyo wabaga waratijwe certificat hanyuma ukazazana zahabu ingana ni yari yanditse kuri iyo certificat n'inyungu, ya certificat bahitaga bayica kuko yabaga irangije akazi kayo. Uku niko ubucuruzi bw'amabanki bwo gucuruza amafaranga bwatangiye. Uku niko aba orfèvre babaye abakire b'icyo gihe babikesha inyungu ziva mu kuguriza abantu ndetse no kuguriza abantu zahabu badafite, ahubwo ari inyandiko zanditseho ingano ya zahabu. Iyi mikorere ntabwo itandukanye cyane n'iriho uyu munsi mu birebana n'ubukungu n'amafaranga. Aho bitandukaniye nuko amabuye y'agaciro yasimbuwe n'inoti n'ibiceri, monnaie centrale. Nyuma y'uko habayeho Repubulika na Demokarasi, urwego ruhagarariye abaturage nirwo rutegura itegeko mu izina ry'abaturage. Hanyuma leta igakoresha muri banki nkuru y'igihugu amafaranga yo gukora ubucuruzi no kwishyura imyenda mu gihugu. Amategeko asaba abaturage bose kwemera amafaranga y'igihugu nk'ubwishyu kuko ariyo yemewe mu bucuruzi, ntabwo abantu bagitanga zahabu. Aya mafaranga dukoresha yitwa monnaie fiduciaire.
fiduciaire biva ku kilatini fiducia bisobanura icyizere. Twese turabibona ko amafaranga akoze mu rupapuro ari afite agaciro kurusha akoze mu mabuye y'agaciro, ni ukuvuga ibiceri. Bivuze ko ako gaciro agahabwa n'icyizere gishingiye ku bwumvikane bwabayeho bw'uko umuntu ufite urwo rupapuro ubwo afite ubutunzi. Naruguha nawe ukaruha undi, uraba ubizi neza ko ari burwemere kuko amasezerano arayazi. Buri wese urubonye abazi ko n'undi muntu wese arukeneye, ntawe uri bugire icyo akwimura ufite. Mwibuke mu gihe cy'aba orfèvre, iyo wabitsaga zahabu ifite ingano runaka bakaguha urupapuro rwanditseho ingano y'iyo zahabu, narwo rwabaga rufite agaciro nk'ak'iyo zahabu. Uyu munsi iyo ugiye kubitsa amafaranga baguha urwandiko rwanditseho ayo ubikije. Uyu munsi relevé de compte cyangwa se urupapuro rugaragaza amafaranga wabikije muri banke ishobora kuguhesha byinshi. Haba hari icyizere ko ufite amafaranga. Amafaranga yanditse kuri konte yawe ameze nka rwa rwandiko aba orfèvre bahaga wabikije zahabu. Konti yawe muri banki igaragaza umwenda banki gufitiye, umwenda w'amafaranga wayihaye. Mu gihe cy'aba orfèvre iyo abacuruzi bishyuraga bakoresheje zahabu n'andi mabuye y'agaciro, ni nk'uko uyu munsi umuntu yishyura undi ibyo twita cash, ukamubarira inoti ukazimuha. Iyo kera abacuruzi bishyuranaga bahererekanya za certificat de dépôt, ni nk'uko uyu munsi umuntu akwishyura akoherereje amafaranga kuri konti cyangwa se akagusinyira sheke. Hanyuma iyo aba orfèvre bagurizaga abantu zahabu cyangwa se andi mabuye y'agaciro babaga bafite, si ngombwa ko babahaga zahabu, banabandikiraga certificat de dépôt bakazibaha nk'aho babikije. Ni kimwe n'uko kuguza banke uyu munsi atari ngombwa buri gihe ko baguha ibikapu byuzuye amafaranga, ahubwo bashobora no kukwandikira kuri konti yawe ko uhawe amafaranga runaka. Iyo wishyuye wa mwenda wawe, umubare w'amafaranga wanditswe kuri konti yawe urasibwa. Mu bukungu n'icungamutungo babyita création monétaire et la destruction monétaire. Hari inyandiko yasohowe na banki y'Ubufaransa mu 2009 isobanura imikoreshereze n'imikorerwe y'amafaranga mu bihugu. Ni inyandiko yitwa La monnaie et nous. Mu gice cyayo cyangwa se chapitre yayo ya 15, iyo nyandiko ivuga ku buryo amafaranga akorwa hakoreshejwe inguzanyo banki z'ubucuruzi zitanga. Ivuga ko iyo umuntu yatse inguzanyo muri banki y'ubucuruzi bakayimwemerera, bahita bandika mu nyandiko ko mwanafunzi ashyiriwe kuri konti y'ibihumbi 100 yagujije. Nanjye njya kuri konti yanjye nkabona ko ayo mafaranga ariho, hariho imibare ngo wakiriye ibihumbi 100. La monnaie et nous ivuga ko ayo mafaranga atari ibiceri, atari n'inote. Ni ukuvuga ko ayo banditse banki ishobora no kubita yafite cash, ahubwo akaba ahimbwe haherewe ku busa. Bakora amafaranga angana nayo wasabye, ariko ayo bakora nayo mu nyandiko ariyo bita monnaie scripturale, bakayaguha bakandika kuri konti yawe imibare y'amafaranga batarebeye kuyo banki ifite. Nta kintu na kimwe bahereyeho, gusa mu kuguhereza mu ntoki byo baguha cash kuyo basanzwe bafite, mu gihe ayo wagujije kuyatwarira rimwe, cyangwa se bakajya baguha make make mu gihe utayatwariye rimwe, bakaguha nk'uko abandi babikuza. Hanyuma wazishyura wongeyeho n'inyungu, ayo bari bakwanditseho barayasenya cyangwa se bakayakuraho, barayasiba aho yari yanditse hagasigara yo wazanye nk'inyungu. Ubwo baba bakoze amafaranga yo kuguha ngo yakoreshe, hanyuma bazayagarura nk'inoti n'ibiceri, ubwo akaba yarangije akazi kayo akarekeraho kubaho aho yari yanditse, akava mu mubare w'amafaranga arimo gukoreshwa mu gihugu. Nibyo byitwa création et destruction monétaire. Bivuze ko banki z'ubucuruzi zidatanze inguzanyo ngo amafaranga akorwe muri ubu buryo, ubwo nta mafaranga yaboneka mu gihugu. Uyu munsi abantu benshi bafite za konti muri banki zitandukanye. Ni uburyo bwo kubika bwizewe kandi butanga umutekano kurusha kugira agasanduku iwawe ubikamo amafaranga. Hari abantu benshi batekereza ko konti y'umuntu muri banki ari agasanduku umukozi wa banki abikamo amafaranga ya buri muntu abikije. Muri make banki ifite ahantu hamwe ibika amafaranga yose tuyiha. Konti muri za banki ni imibare bandika imbere y'izina rya buri muntu mu bucungamari bwa banki, imibare y'amafaranga ngo buri muntu afite, nibyo bita unité de compte. Iyo ugiye kubikuza kuri banki, umukozi wa banki akora mu bubiko bw'amafaranga menshi ya banki, agakuramo ayangana nayo uje kwaka akayaguha, hanyuma akajyaho yanditse ya mibare y'amafaranga wabikije agakuraho ayo wabikuje.
hanyuma ugataha wumva ko bakoze mu gasanduku kawe bagakuramo amafaranga watse bakayaguha, mu gihe banki iba yafashe imibare cyangwa se ya mafaranga yitwa monnaie scripturale ikayahindura muri monnaie corporelle cyangwa se monnaie centrale cyangwa se nanone inoti n'ibiceri ikaguhereza. Ku rundi ruhande, iyo ushyize amafaranga kuri konti yawe, banki irayafata ikayashyira mu bubiko bwayo bw'amafaranga, hanyuma bakajya kuri ya mibare yawe bakongeraho umubare ungana n'amafaranga yawe bakiriye. Inshuro nke cyane nibwo uzajya kuri konti yawe ugakuraho amafaranga yose ariho uko yakabaye. Kuvida konti, kenshi ukuraho make ukeneye guhahisha, ayandi ukayarekera kuri konti. Umucuruzi wakira amafaranga uhahishije nawe ahita yajyana akayashyira kuri konti ye. Ubaye ubitsa muri banki imwe n'umucuruzi uhahiraho, ubishatse ntago wabikuza inoti zawe ngo zimushyire, narangiza zigarure hahandi neza zari ziri azihasubize. Bishobotse mwabibwira banki, iyo ikikora ni uguhindura imibare gusa, bakagukuraho ibihumbi 10 bakabyandika ku mucuruzi. Kubera iyi mpamvu, buri wese muri twe aba afite amafaranga menshi mu nyandiko muri mudasobwa ya banki, aribyo twita konti, kurusha amafaranga afatika aba afite mu mufuko cyangwa se iwe mu rugo. Kenshi dutekereza ko banki iba ifite mu bubiko bwayo inoti n'ibiceri bingana n'umubare w'amafaranga y'abakiriya yanditse muri mudasobwa, ni ukuvuga konti zacu. Ni ukuvuga ko dutekereza ko konti zacu tuziteranije zangana n'amafaranga banki ibitse mu mitamenwa yayo. Muri make, banki iba ifite amafaranga make kurusha ifite mu nyandiko. Kuko amafaranga banki ifite arayo tuyiha, ubwo amafaranga yose ifite yakabaye angana n'ayanditse ku makonti yose y'abakiriya. Ariko birarutana cyane, kuko niba amafaranga abaho kubera umwenda, ubwo hari amafaranga avuka nta kintu gihereweho. Amafaranga make banki ifite iyaha abakiriya bayo nta ngaruka na nkeya, kuko twese ababitsa muri banki runaka ntabwo tujya kubikuriza rimwe. Amafaranga dukoresha mu bucuruzi no kwishyura ibindi bintu niyo mafaranga yemewe n'amategeko. Amategeko asaba abaturage kwemera ayo mafaranga nk'uburyo bwo kwishyura, kandi agahana umuntu wese uyigana. Ni nayo leta yemera nk'imisoro. Ku rundi ruhande, amafaranga yanditse kuri konti yawe ya banki ni ikimenyetso cyerekana ko banki kurimo amafaranga angana n'uriya mubare wanditse kuri konti yawe. Itegeko ritegeka banki kuyaguha cyangwa se kuguhaho ayo ushaka igihe cyose uyashakiye. Ariko ikitavugwa kenshi nicyo twari tuvuze mu kanya, nuko banki buri gihe itaba ifite inoti zingana n'umubare w'amafaranga abantu bayibikije. Hari inyandiko z'ubukungu zivuga ko amafaranga afatika y'inoti n'ibiceri aba ari mu gihugu ari 7% by'amafaranga yose akoreshwa mu gihugu, kuko ayandi yose aba ari mu nyandiko abantu bahererekanya imibare mu nyandiko na za mudasobwa no mu makarita y'amafaranga gusa. Bivuze ko amafaranga akorwa y'inoti n'ibiceri aba ari make cyane ugereranije n'amamiliyari yanditswe mu bitabo kandi nayo akoreshwa mu kugura no kugurisha. Tekereza amafaranga yose abantu bafite ku makonti abaye akoze hari ahantu ari mu biceri n'inoti. Ni ukuvuga ahanditse ifaranga hose, ubwo iryo faranga rikaba rikoze, rikaba rihari. Ubwo byaba bivuze ko umunsi umwe abafite amakonti twese dushobora kubyuka mu gitondo tukajya kubikuza amafaranga yacu yose kandi tukayabona, na banki igasigarana yayo yashoye. Ubwo nta kintu banki yaba yarakoze, nta bucuruzi bwaba bwarabayeho. Ariko ibi ntabwo bishoboka, kuko amafaranga y'inoti n'ibiceri biriho ari bike kurusha amafaranga yose ari mu gihugu. Amafaranga menshi abantu batekereza ko bafite ni amasezerano bahawe na za banki yuko igihe bazashakira amafaranga runaka banki zizayabaha. Banki zizi neza ko abantu bose bemerewe kuzahabwa amafaranga kuko bayabikije batazaza kuyatwara ejo bose. Ibi iyo bibayeho, abakiriya benshi bakaza kubikuza amafaranga yabo banki itayafite ako kanya, ubwo banki ibiguye mu gihombo. Babyita bank run. Mu rwego rwo kwirinda ibi, za leta z'ibihugu ziba zarazigamye amafaranga yo kugoboka za banki zagwa muri iki gihombo. Ni ikigega kiba cyitwa Fond de Garantie de Dépôt Bancaire. Gusa kuko ibi bitabaho kenshi, amabanki menshi abafite amafaranga aruta yari muri iki kigega. Leta ntabwo zishobora kwemera ko amabanki akomeye ahomba, kuko umubare munini w'abaturage n'ibigo by'ubucuruzi bahomba amafaranga yabo. Bahombye amafaranga yabo, ni igihugu cyose cyaba gihombye, kuko hari ubucuruzi bwahagarara. Kandi kuko abaturage ari aba leta ikabirebera inyungu zabo, leta ziba zifite amafaranga yo kugoboka amabanki mu gihe cy'amage. Banki imwe y'ubucuruzi iramutse ihombye, byaba bishoboka cyane ko iki gihombo gikora ku gihugu cyose.
ntabwo abantu bayibitsamo aribo byakoraho mu buryo bw'ako kanya gusa, ahubwo birasaba no gutekereza ku bucuruzi bakoraga, aho baranguraga, aho abantu bahahaga ibyo barya, abakozi ibigo bifite konti muri iyo banki byahembaga, abakoraga ubucuruzi bajya kubitsa muri iyo banki. Byaba ibyago bitagira izina buri wese muri twe yakwishyura. Umva uko Frédéric Lordon abitekereza. Lordon ni umuhanga mu bukungu, akaba umuyobozi w'ishami ry'ubushakashatsi mu kigo cy'ubushakashatsi mu by'ubumenyi mu Bufaransa, CNRS. Il faut que les gens essayent de se figurer l'ampleur des dévastations économiques et sociales qui suivent. Abantu bakwiye kugerageza kumva uburemere bwo kwangirika k'ubukungu gukurikira isenyuka ry'imikorere yashyizweho. Amabanki aramutse ahombye no guhaha ibintu bito biciriritse byahita bihagarara. Nta muntu washobora kugura umugati kuri butike kuko kujya gufata amafaranga ku cyuma ntibyaba bishoboka. Gusinya sheke ntibyashoboka, amakarita y'amafaranga ntiyaba agikora. Bivuze ko abantu bose basabwa gutungwa n'ibyo bafite batagura. Et pour les autres, c'est retour vers l'état de nature économique. Niyo mpamvu leta z'ibihugu zibafasha kurwanya iki gihombo. Hari abantu barwanya ubu bufasha buhabwa amwe mu mabanki mu gihe cy'igihombo, bavuga ko iyo amabanki akomeye yunguka agatera imbere, ba nyirayo baba bakire, nyamara iyo ahombye agatabarwa na za leta z'ibihugu, ni ukuvuga abaturage bose muri rusange. Aha niho havuye imvugo isa n'inegura amabanki y'ubucuruzi. Les banques privatisent leurs gains et socialisent leurs pertes. Amabanki yiharira inyungu zayo, ariko igihombo cyayo akakidusangiza twese. Banki zose z'ubucuruzi zigenga ziba zifite konti muri banki nkuru y'igihugu. Nta muturage cyangwa ikigo cy'ubucuruzi cyagira konti muri banki nkuru y'igihugu. Iyo banki y'ubucuruzi ifite amafaranga menshi y'inoti n'ibiceri, iyajyana kuri konti yayo muri banki nkuru y'igihugu. Konti ya leta muri banki nkuru y'igihugu yitwa Trésor Public cyangwa se isanduku ya leta. Iyi konti niyo ibiriho imisoro yose dutanga. Ni konti yishyura ibyo leta yishyura byose, nko guhemba abakozi, kubaka ibikorwa remezo no kwishyura ishoramari rya leta. Niba umukiriya wa banki runaka ashaka gutanga 1,000 mu isanduku ya leta, banki abitsamo ijya kuri konti y'uwo muturage muri ya mibare igaragaza amafaranga bakubikiye, igakuramo 1,000 ikacyandika kuri konti ya leta. Niyo mpamvu hari banki uzajya kunyuzamo umusoro bakakubaza niba uri umukiriya wabo, waba utari we bakagira andi mafaranga baguca ku ruhande, kuko iyo utari umukiriya wabo bibasaba gufata amafaranga y'inoti bakajyana mu yindi banki, mu gihe uri umukiriya wabo bahindura imibare byonyine. Niba ingano nini y'amafaranga mu bihugu aho abantu babitsa mu mabanki bafite ikoranabuhanga ryo kutirirwa n'inoti n'ibiceri, iba ari amafaranga yo mu nyandiko gusa, abantu bahererekanya imibare hagati yabo, ubwo bivuze ko hari abantu runaka bashobora gushyiraho ubwoko bw'amafaranga adafatika, no kuvuga amafaranga atari inoti n'ibiceri, ahubwo akaba amafaranga y'imibare gusa. Ukaba nta giceri na kimwe wabona mu mufuko wawe, ariko ukaba ufite miliyoni 10 wirirwa ugura ibintu runaka. Ibi byamaze kubaho. Mu mwaka wa 2009 hari umuntu umwe cyangwa se itsinda ry'abantu b'abahanga mu bukungu na mudasobwa wiyise cyangwa se biyise Satoshi Nakamoto. Kugeza ubu nta muntu uzi ngo uyu muntu ninde. Uyu yahimbye ubwoko bw'amafaranga akoreshwa mu guhaha hakoreshejwe internet gusa. Ni ifaranga ryiswe Bitcoin. Niba uyu munsi abantu bahererekanya amafaranga ku makonti bakagura ibintu bipima amamiliyoni nta wakoze ku ifaranga na rimwe muri bo, ubwo birashoboka ko amafaranga atabaho mu buryo bw'inoti n'ibiceri nayo yakora. Itandukaniro riri hagati y'ikoreshwa ry'amafaranga asanzwe na Bitcoin nuko mu ikoreshwa ry'izi Bitcoin ho hatazamo banki. Abantu bayohererezanya hagati yabo bitanyuze muri banki. Muri uyu mwaka wa 2017 kaminuza ya Cambridge mu Bwongereza yakoze ubushakashatsi bwagaragaje ko uyu munsi abantu bari hagati ya 2,900,000 n'abantu 5,800,000 bakoresha Bitcoin mu kwishyurana. Hari abantu bakora mu rwego rw'ubukungu batekereza ko iri faranga ryazasimbura ayo dukoresha uyu munsi. Mu biganiro byacu bitaha tuzaganira kuri iyi ngingo ndetse n'izindi zirebana n'ubukungu. Nitwa Ismael Mwanafunzi, mwakoze kuba mwemeye kutwumva.